Kera habayeho inkoko rusake yari atunze ishyo ry'inka. Bukeye abantu bajya kuyirega ibwami bati nta nkoko yo gutunga inka. Umwami yohereza abantu kwica iyo nkoko no kumuzanira izo nka zayo. Inka zigeze ibwami azigabira umugaragu we agira ati nta nka z'inkoko. Rusake yapfuye asize imfubyi, iyo mfubyi imaze gukura yiyemeza kuza kugaruza inka za se zari zaranyazwe n'umwami. Bigeze aho wa mwana mwene Rusake ashyira yombi mu nzira, atararenga umutaru aca imitwe n'injangwe. Injangwe iramubwira iti kaze mboga zizanye, uragwa hehe ko hagenze mama nyirahuku? Undi ati nanjye hagenze data Rusake nubwo yapfuye bwose. Iti ngiye kubaza ibya data ibwami. Injangwe yumvise ko mwene Rusake agiye ibwami kubaza inka za se zanyazwe, iti uwaguherekeza ntiwazamugabira muri izo nka? Mwene Rusake ati shyuhu, ubwo ushyize igorora nzaguha mwo inka yonsa. Nuko injangwe ijya inyuma ya mwene Rusake barashorerana bagana ibwami. Zigeze hirya zihura na Bihehe. Bihehe iti mwene Rusake uragana hehe? Undi ati ndajya kubaza ibya data byaheze ibwami. Bihehe iti ndumva duhanije ibyago, nanjye umugabo wanjye yapfuye ejo bundi, none intumbi ye iracyari mu nzu, nabuze abamfasha kumuhamba, none ndayihunze ngo ye kugumya kunukira. Ngize n'Imana ubwo nkubonye, hogi tujyane ugende unyibagiza aka kababaro. Mwene Rusake ati sinjye wanze umperekeze, ngwino tugende. Bigeze imbere bisakirana n'intare. Ibaze mwene Rusake iti urajya he n'aba bagaragu bawe? Undi ati ndajya gushaka ibya data byaheze ibwami. Intare iti nanjye ukajya kunyereka ibwami, sindahagera, mba mu ishyamba hariya. Mwene Rusake arayisubiza ati sijye wangungaragira, jya inyuma tugende. Birakomeza bigera aho inzovu igaramye mu nzira yayuzuye. Mwene Rusake arayibwira ati ko wabambiye inzira wa mugabo? Inzovu iti ko mbona mushoreranye muragana hehe mwa bagabo mwe? Mwene Rusake ati aho tujya nawe turagukeneye, tugiye ibwami kugaruza inka za data zaheze. Inzovu iti niba ari amaboko mushaka ndayafite, bibaye nuko ndwana nabafasha. Mwene Rusake ati ntugasonze, n'uwakwitabaza yakwitabaza wowe. Mwene Rusake n'ingabo ze barashogoshera n'ibwami. Izo ngabo z'ibikoko zigeze ku karubanda, amarura aravuga ngo ibwami haratewe. Ab'ibwami barisuganya baza kuzikumirira ku karubanda. Umwe muri bo ajya kubwira umwami ati twatewe, twatewe n'ingabo z'ibisimba. Umwami ati genda winjize umutware wazo aze tuvugane. Mwene Rusake arinjira asanga umwami atetse ku ntebe ye ya cyami. Mwene Rusake amugeze imbere yikora mu birokoroko, ikubita ikivuga iti ndi mwene Rusake na Nyirarusake, rutukuza ndoro rwandanze kunyagwa, nje gushaka inka za data mwanyaze. Umwami ati zirahari kandi ngiye kukohereza umuntu ujya kuziguha. Intumwa y'umwami iraza ijyana mwene Rusake mu nzu y'inkoko, ikingura umuryango iyijugunyamo. Amasake arayishoka aravuga ati aka kavuna muheto kavuye hehe? Mwene Rusake arataka ati njangwe yanjye ndapfuye. Ya njangwe yari isigaye ku irembo iragungira ikubita urugi isuka muri ya masake y'ibwami irayicira yamara. Ab'ibwami bumvise urusaku rw'inkoko baza biruka basanga ya njangwe za nkoko yazishe yazimaze. Barayibwira bati ubanza izo nkoko zakubangamiye, reka tuguhe ahandi ujya kuba wicaye utegereze intumwa y'umwami. Nuko barahendahenda bayijyana mu nzu y'ihene. Imaze kugeramo ihene ziyitera amahembe zishaka no kuyinyukanyuka. Mwene Rusake ikoma akaruru iti ntabara imvune bihehe byanjye, ihene z'ibwami ziranyishe. Impyisi Bihehe imaze kubyumva irasimbuka yiroha muri ya nzu y'ihene. Igezemo irazibwira iti nkaha ni he mwambwa mwe z'ihene mwihaye gucokoza databuja? Mwene Rusake arayibwira ati ngaya amafunguro naguteganyirije, nawe ureba uko ubyifatamo. Nuko impyisi imaze kuzinigagura no kuzica itangira no kuzirya. Hashize akanya ab'ibwami Baza kureba niba za hene zarangije kwica ka gasake. Bakihagera basanga inzu yuzuyemo imirambo y'ihene. Bazikubise amaso barumirwa, bagenda biruka babwira umwami bati ka gakoko kararikoze, ntitwakubwiye ko atari isake isanzwe? Umwami ati reka mbereke, mugende mufate ako kantazi k'isake mugashyire mu kiraro cy'inyana maze zikaribate. Abantu baragenda bagashyira mu kiraro cy'inyana. Inyana zibonye mwene Rusake ziramushokera. Rusake rwa Mugambira ikubita amababa itake cyane iti intare yanjye mpambya ndapfuye. Intare irirasa no mu kiraro cy'inyana ngo pu, izitontoma ishinyitse amenyo. Inyana zose zibonye zitura hasi. Intare zirarama irazica, irangije kuzica irivuga. Ab'ibwami bayumvise baza biruka, bageze ku kiraro cy'inyana basanga imirambo gusa. Bariruka kubwira umwami bati turarikoze, ya sake si inkoko isanzwe, yari yaramize intare. Umwami ati nimutabare muyijyane mu kiraro cy'inka, maze zice iryo shyano ry'isake. Intumwa z'umwami ziraza zifata ya sake ziyijugunya mu kiraro cy'inka. Inka ziyibonye ziyisamira hejuru zikubita amahembe. Isake si ugutaka, noneho ivuga igonga iti nzovu yanjye ntabara, noneho ndapfuye birarangiye. Ya nzovu iramwumva ikubita umutonzi wayo ku myugariro y'ikiraro cy'inka, irayisesa yinjira ivuvumanga. Inka ziyibonye zishya ubwoba ziturira hasi icyarimwe. Inzovu imaze kuzigera hejuru irazinyukanyuka irazinkwanya, irangije irisohokera. Abantu b'ibwami baje kureba basanga za nka zose zabaye imirambo. Birukira kubibwira umwami bati tabara ririya shyano rya mwene Rusake uriho inka naho ubundi nitwe dutahirwa. Umwami yohereza abantu babwira Rusake bati ngwino tujye kuguha inka za so maze utuvire ahangaha. Baragenda barazimwereka, arashorera arataha. Ageze iwe aziha abashumba ba se bazijyana mu rwuri barazikenura, nuko babigira nk'uko babigiraga mbere hose. Nuko mwene Rusake aratunga aratunganirwa, n'abari barareze se ibwami ngo nta nkoko ikwiye gutunga inka bose ntibongera kurivura. Kuva icyo gihe Rusake rwa Mugambira yageza mu gicuku akabika, ikivuga iti ahari akenge haba n'akantu, sinjye wahera.